Nitwa Nishimwe Esiteri, yagiye ku wa kane. Nshimiyimana Pierre Celestin yagiye ku wa kane. Agiye ku wa kane, iyo nkuru nayimenye mu gitondo saa 12. Banaga neza, sibyo? Ubwo buraya bwazaga akagenda n'inzoga yazihishaga akazijyana, nkituriza, nkicira inshuro, nkamenya abana banjye. Ni urebye ni igihe kinini. Rega babanje babana iryiriya ahantu bita ku Itaba, ahacumbitse, araza mwubakirana hari, bubakana hariya. Bivuga ko mwari mufitanye amakimbirane mu rugo. Mbese nta makimbirane, urebye ni inzoga yahishaga akajyana. Na mudugudu yarabizi n'umutekano naragiye nabibabwira, bose barabizi ibyo ngibyo. Hanyuma rero nk'umuryango we mwari mufitanye abana bangahe n'icyo wifuza? Dufite abana batanu. Bamubaza ukuntu urupfu yapfuye. None se ndaruzi urupfu yapfuye, ko nanjye bagiye bakabimbwira yaragiye ku wa kane. Kwa Nyirakamanzi Domitira, twumvishe batubwira ko mu nce z'ino aha ngaha hapfuye umuntu. Twazamutse tuje kureba, tuhageze dusanga aregamye, ameze nk'uwicaye aregamye, yambaye bote, bamuziritse intuza umwenda mu ijosi. Ibyo ni byo twabashije kubona, umwenda w'umukara, yambaye na bote. Twaje tugasanga umuntu bamwishe yegamye, nta yandi makuru twaba tuzi, nuko twaje dusanga bimeze. Nanjye mpageze, narinje hano ku kagari k'iwacu, nsanga hari umuntu wapfuye, nanjye nza kureba uko bimeze. Njyewe n'uwo muntu ntabwo namubonye, mpageze nonaha. Mbonye ari nk'abantu bamugiriye ishyari, bakamwica, bakamushyira hariya. Ese mwebwe None se? musaza wanyu mwaherukanaga ryari? Kwa gatanu. Nkubwiye ko twari turi kumwe, yaciye n'ibitoki, n'ubu biri mu nzu. Kumva ngo bavuga ngo n'ubwo ngo yari yarinze uriya mugore, niyo mpamvu ngiye ntabyinjiramo cyane. N'ubundi yazaga asa n'uhunga umugore, kuko yageraga mu rugo bagashwana, akavuga ati kugira bamfunge reka njye muhunge. Nta mutekano bagiranaga mu rugo na rimwe na rimwe, bahoraga baryagagurana. Ubwo rero kubwo kubyana mu rugo nta mutekano, hakaba n'ubwo yigendera kugira ngo atange amahoro mu rugo. We n'uyu mugore bari bamaranye igihe kingana iki? Yego, ko ni kinini, bafitanye abana batanu. Ndavuga uyu nguyu. Uyu se, uyu nguyu hashize nk'imyaka 2 babana, niyo nabasha kumenya ngewe. Ubwo igihe batangiriye sinkizi, ariko imyaka 2 ishize nzi ko yabanaga n'uriya mubyeyi. Uganira n'umuvandimwe wawe, niba ari umuvandimwe, niba ari umwana, bamubwiraga ko uwo mugore hari n'ikindi gihe yigeze gushaka kumwica ariko aramucika. Nyine ni umuturanyi w'inshuti y'umugore washatse kumukubita umuhini ahita amucika. Uwo mugore yitwa Mukampirwa.